Haleluya. Mbasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Imana ibaha umugisha. Ayo mashyi mumaye arankwiriye. Icyo kora nabasaba. Yes. Haleluya. Amen. Ayo mashyi mumaye arankwiriye, ariko reka mbasabe mukomere Imana amashyi impundu nyinshi cyane. Haleluya. Amen. Ndumva nezerewe Imana kubw'umuhamagaro mwiza ikomeje kumpamagara ndetse no gukomeza kunshyigikira kugeza ubwo ingejeje ku rwego rw'uko inyimikishije amavuta imbere y'abahungu ndetse n'abakobwa bayo. Haleluya. Zamurira Imana y'amahoro icyubahiro ku bw'ibyo. Umurimo wa data dukora ntabwo twebwe turi abagaragu, ahubwo turi abana mu rugo. Haleluya. Umwana iyo yakoze isuku mu rugo cyangwa akagira ibyo agenza neza ntabwo yishyuza, ahubwo n'ubundi ibiri kwa se byose biba ari ibye. Rero nanjye ntabwo ndi umugaragu kandi nta nubwo ndi umukozi, ahubwo ndi umwana mu rugo. Haleluya. Mba numva nezerewe ku bw'ibyo, nkumva nisanzuye, nkumva ndushirizaho kugubwa neza muri byose ndetse no ku bwa byose. Nk'uko umushumba yababwiye arimo agira icyo amvugaho, akababwira ko atari bundahize ko ajya arahiza abashumba azakomezanya nabo kubw'uko aba afite uburyo azajya bagenzura ndetse n'uko azaba abaha amaparuwase se cyangwa ahantu bajya kuyobora. Uko nguko niko kuri. Ngewe mfite uburyo bwo gukora uyu murimo mu buryo bwagutse. Mfite gahunda yo kujya kuri iyi migabane 5 igize isi kubwo kugira gute, kubwo gukora uyu murimo, mbwira abantu ko Imana ije guhemba no guhana kandi ko tugeze mu bihe birimo biraheruka ibindi bihe. Haleluya. Amen. Ariko hari amagambo abanyarwanda bagiye bavuga, ngewe rimwe na rimwe hari ubwo njya mvuga ngo n'abapagani bajya bagira guhishurirwa. Niyo mpamvu nuhura n'umuntu wese ukumva hari icyo ari kukubwira, ujye witonda use nk'umanza gutega amatwi wumve neza. Niwumva ari ibyakugirira umumaro bikomeze, niwumva ari ibidafite umumaro ubyihorere, ariko umuntu wese ashobora kugira guhishurirwa. Haleluya. Abanyarwanda bajya bavuga ngo ijya kurisha ihera ku rugo. Haleluya. Nanjye kubw'ibyo mfite iyerekwa ryubakitse gutya. Ntabwo nzajya kubaka umurimo w'Imana mu bihugu byo hanze muri iki gihugu nsize nta mugabane wo kuvuga ngo byibura hari umurimo nsize ngejeje kuri uru rwego. Haleluya. Murumva byaba ari byo rata? Naba meze nk'igishwi kijarajara kuko na fondasiyo naba mfite. Haleluya. Niyo mpamvu kubw'ibyo vuba aha ngaha bidatinze mu mpera z'ukwezi kwa 4 tuzongera kutumira dufungura itorero. Nzaba mbereye umushumba ndetse bitari ku rwego rw'iki gihugu, bizaba biri ku rwego rw'isi. Zamurira Imana icyubahiro ku bw'ibyo. Haleluya. Ndavuze ngo zamurira Imana icyubahiro, ntabwo ari umuturanyi wawe. Zamurira Imana icyubahiro kandi zina ry'Uwiteka Imana rihabwa icyubahiro. Haleluya. Amen. Rero reka mbabwire ngo amahoro y'Uwiteka Imana abe kuri mwebwe. Tugiye kwakira umuyobozi wa gahunda akomeze atubwire gahunda uko zigiye gukomeza gukurikirana. Amahoro Uwiteka Imana atanga arushirizeho kuba kuri buri umwe wese uko muri aha ngaha
muvuge mwese ngo amena. Va muri Uriya Bakaludaya uje mu gihugu nzakwereka. Ntiyamubwiye gutwara ngina, ntiyamubwiye kujyana na se, ntiyamubwiye gutwara abavandimwe, ntiyamubwiye kujyana amashyo, ntiyamubwiye gutwara ngina, oya ntiyamubwiye kujyana na se, oya ntiyamubwiye gutwara abavandimwe, oya ntiyamubwiye kujyana amashyo. Imana ihamagara Gideyoni, Gideyoni wa munyembaraga we, genda uko imbaraga zawe zingana, nanjye Uwiteka nzabana nawe. Imana ihamagara inyasi, yewe inyasi wa munyembaraga we, genda uko imbaraga zawe zingana, nanjye Uwiteka nzabana nawe. Ndashaka gukora umurimo w'uwantumye hakiri kare, yemwe hakiri kare. Ushaka Uwiteka mu gifite uburyo bigishoboka yuko abonwa. Ndashaka gukora umurimo w'uwantumye uti hakiri kare, yemwe hakiri kare. Mushaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa, kuko iki gihe ni igihe kigeze kandi gisohoye. Imana ije guhemba buri wese ibikwiriye ibyo yakoze. Bakundwa, mbifurije kugaragarwa mu mugabane mwiza wabanesheje. Amina. Vugira utamina, vuga uti haleluya. Ubwo se sibwo butumwa yatubwiye n'ubundi afite. Avuze ngo iyi ndirimbo ni yanjye, ariko uyu munsi iyi ndirimbo ni yande, ni ya Inyasi. Imana ihamagara Kuro, timugaragu wanjye mwiza nkunda Kuro, nzakugabira ingoma z'abami bose, amarembo yawe nazugarirwa. Imana ihamagara inyasi, timugaragu wanjye mwiza nkunda inyasi, nzakugabira ubwami bw'abami bose, amarembo yawe nazugarirwa. Tikandi nzakugenda imbere, hataringaniye nzaharinganiza. Tikandi nzakugenda imbere, hataringaniye nzaharinganiza. Haleluya. Imana ihamagara Mose, iramubwira iti ndi Imana ya so, haguruka ugende ujye kwa Farawo, ukure ubwoko bwanjye mu Egiputa. Imana ihamagara inyasi, iramubwira iti ndi Imana ya so, haguruka ugende ujye kwa Farawo. Hariya mu byaha, hariya mu Rwanda, muri Uganda, muri Kenya, muri Zambia, muri Zimbabwe, Amerika n'Uburayi, Aziya na Oceania. Haleluya. Ukuru ubwoko
bwoko bwanjye mw'Egiputa. Maze Mose abaza Imana ati bazabwirwa n'iki ko ari wowe wantumye? Tuzababwire yuko nitwa ndiho, Uwiteka niryo zina ryanjye. Maze Nyasa abaza Imana ati aba bantu ntumyemo ko ari abemera gato, abagore b'ibishongore, abagabo b'ibigango, amariza abakecuru, amakabakambwe, hata abasore b'imigenda, hata abakobwa beza b'uburanga, abakomeye n'aboroheje, ababintanzemo n'abazankurikira, abatungana n'abanduta, abanduta ubukuru cyane, ababishopu, abapasiteri, yewe Kristo we, abapositeri, abarimu, abahanuzi, abaririmbyi, bazabwirwa n'iki ko ari wowe wantumye? Tuzababwira yuko nitwa ndiho, ndi uwo ndiwe, Uwiteka niryo zina ryanjye.